Nubango nawe rudahigwa aramubonye. Ndamuzi. Bose. Ese abantu bazi rudahigwa mu muziki? Abantu mwabonye rudahigwa mu muziki, utuntu twihariye mwaba mu muziki. Ese rudahigwa aguye Bujumbura bivugwa kazi z'uburwayi, abandi bakavuga yuko yaba yarateye urushinge rw'ingusho, byaba ari cyo yazize. Kwa 25 za Nyakanga 1959 nibwo rudahigwa yatanze atangira Bujumbura, nuko umugogo we wahugarurira Rwanda bushyingura imwe mana mushirarungu wo ni mu karere ka Nyanza mu murenge wa Busasamana. Ino higeze gutera ingwe aho naboneye rudahigwa neza. Rudahigwa nawe wari umunyembaraga, dore ko yari muremure cyane, aho bivugwa ko yapimaga metero zirenga 2 agapima n'ibiro birenga 100. Yarakoze imyitozo myinshi mu itorero, dore ko yavutse mu gihe cyiza. Igiye mu Rwanda haratangiye kuba itorero ryatozaga abana imikino itandukanye nko kumasha, guhiga n'ibindi. Abashyenga ndetse bo bakavuga yuko ubwo yabaga agiye kuragira yateshaga inyamaswa z'inkazi nk'ingwe n'intare zabaga zije mu mukumbi w'iwabo. Kukambura buturo hano kasho nawe umwana ndagira ati yewe ndatiye ati nushaka kunyikirege ntaho ni ubwo afata undi imbunda irambika ku rutugu agenda gutyo amuri imbere udahigwa ari inyuma agenda gutyo wa mugabo yibwira ngo yikorangirize yibwire ngo payo payo uyituka agenda atagenda ati ngo yahubutsemo ari nkahihubuka nkaho ayikwite abazungu bahita bamutse hasomwa misa yo gusezeraho rudahigwa hakurwa umuhango babanje gusoma misa abazungu bamaje kuyisoma barigendera boherezayo uriya musenyeri bigira umwami ngo ari ujya kwiri kumva ku musezero w'umwami ngo bari ujya kumushyingura kumutabariza kuko umwami aratabarizwa ntabwo ashyingurwa. Noneho rero Ababiligi basaga nk'aho bavuga bati ikintu twashakaga twakigezeho, niyo mpamvu babihunze batuma banyira mupfu nimujye gushyingura umupfu wanyu twebwe ibyacu twabirangije. Sinzi imyaka ufite, birashoboka ko hari amateka menshi wagiye wumva nyura mu matwi yawe, rimwe na rimwe ntusobanukirwe ibyayo neza, rimwe wenda ukagira uti barabeshya. Amateka atuye mu gihugu cyacu ni menshi kandi buramwe yose afite igisobanuro. Nta kintu cyabaye mu gihugu cyacu cyapfuye kubaho. Wigeze wumva iby'urushyi umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa yakubitiye umuzungu muri hoteli Foco? Ubundi byasaga nk'ikizira guhangana n'umuzungu benshi babonaga mu shusho y'Imana. Mbega yari nka Nyagasani, uretse Rukara rwa Bishingwe. Intana batatu wari warigeze kubikora ahangana Padiri Rupiyasi, nawe bikaza kumugwa nabi. Ariko ubundi mu Rwanda rwo hambere byari sakirirego guhangara umuzungu. Ese kuki Rudahigwa yakubise urushyi uyu muzungu? Ingaruka zakurikiyeho ese ni izihe? Ese Rudahigwa aguye Bujumbura bivugwa kazi z'uburwayi, abandi bakavuga yuko yaba yarateye urushinge rw'ingusho, byaba ari cyo yazize? Nguhaye ikaze uyu munsi muri gahunda ibyashwe tubategurira, gahunda igamije gucukumbura amateka yaranze igihugu cyacu. Nitwa Prudence Nsengumukiza. Ushobora kuba utaragira mu mujyi wa Huye, aha ni mu cyahoze ari Butare, aha niho haherereye Hotel Foco, ni mu murenge wa Ngoma mu karere ka Huye. Mu bihe byo hambere yafatwa nk'igitangaza ku Banyarwanda, nta mwirabura wari wemereye kuyikandagizamo ibirenge bye, habaga n'ibyapa bibuza abirabura kuyinjiramo. Abagize imbere y'aho u Rwanda ruboneye ubwigenge bemeza ko ari inyubako y'amateka, kuko yabereyemo ivanguraruhu ryakorerwaga abirabura hagati y'1945 n'1955. Iyi hoteli mu gihe cyayo wayiha inyenyeri 5, niyo yari ikomeye mu mujyi wa Butare, niho abazungu babaga bari mu Rwanda ndetse no mu gihugu cy'u Burundi bazaga kwiyakirira. Dr Venant Ntabumvura akaba yari n'umunyeshuri wa mbere wiyandikishije mu cyahoze ari Kaminuza Nkuru y'u Rwanda ubwo yatangiraga mu 1963. Ni umwe mu bari bazi amateka cyane, dore kamwe yanayabayemo. Mu kiganiro yigeze kugirana n'igihe, Dr Ntabumvura yavuze ko muri Hotel Foco nta mbwa yari yemerewe kwinjizwamo ndetse ko nta n'umwirabura wari wemerewe kuyinjiramo. Ntabumvura yavuze ko muri Hotel Foco byari bigoye kuhagera uri umwirabura, kuko mbere y'uko winjiramo
wahuraga n'icyapa cyanditse amagambo manini cyane y'Igifaransa agira ati entrée interdit aux noirs et chiens, bisobanuye ngo ahabujwe kwinjira imbwa n'abirabura. Icyo gihe u Rwanda n'ibindi bihugu byari ku ngo y'ubukoloni bw'abanyaburayi muri icyo gihe abanyarwanda bari barabyakiriye bumvaga ko ari ahantu hagenewe abazungu gusa kuko hari mu gihe cy'ubukoloni kandi byari bigoye ko umwirabura ahabwa agaciro. Wowe uri kumva ibyashwe kuri uyu munsi ndabizi wasanga warigeze kwiyakirira muri Hotel Foco ukanywera agacupa ndetse ukiyongeza kandi ukahabyinira ugahimbarwa ukizirwa n'inshuti zawe burya mu gihe 1940 kugeza igihe 1955 abanyarwanda n'abandi birabura bahanyuraga babona ari ahantu hagenewe abazungu babonaga ari nk'iburayi umuzungu wafatwaga nk'ikitabashwa muri icyo gihe akaba nk'imana nyagasani ku bantu benshi bamubonaga ndetse hari nabumvaga yuko afite ubudapfa byagenze gute ngo akubitwe urushyi mu nsina z'amatwi mu 1955 ubwo umwami Mutara III Rudahigwa yarakubutse Burundi yageze kuri Hotel Foco ashaka kuharuhukira ngo hafatire ifunguro n'ibinyobwa aharuhukira amavunane yaravanye Bujumbura mu gihugu cy'u Burundi bivugwa ko Rudahigwa yaraza amakuru y'uko abirabura basuzugurwa bikomeye cyane bagahezwa kwinjira muri hotel ubwo yaravuye Bujumbura yarahageze ashaka kuharuhukira gato nibwo we nabo bari kumwe babonye aya magambo avuga ngo entrée interdit aux noirs et chiens umwami yahise arakara bituma yinjirana ingufu zidasanzwe ngo ubwo yinjiraga hari umusore w'umuzungu yewe ngo ushobora kuba yari yarateruye ibyuma ari kije ya koko uyu musore ngo yababujije kwinjira Rudahigwa bibonye abibona nk'agasuzuguro k'agasomborotso mu gihugu cye guhezwa mu gihugu cye n'abavuye ishyanga ngo ntiyabyumvaga na gato Rudahigwa nawe wari umunyembaraga dore ko yari muremure cyane aho bivugwa ko yapimaga metero zirenga ebyiri agapima n'ibiro birenga ijana yarakoze imyitozo myinshi mu itorero dore ko yavutse mu gihe cyiza igiye mu Rwanda haratangiye kuba itorero ryatozaga abana imikino itandukanye nko kumasha guhiga n'ibindi abashyenga ndetse bo bakavuga yuko ubwo yabaga agiye kuragira yateshaga inyamaswa z'inkazi nk'ingwe n'intare zabaga zije mu mukumbi wabo Rudahigwa rufite imbaraga yaragize ati reka nkwere kuko intama zambarwa n'umundi guhiga ubutwari muratabarana iki gihe ngo yarizibukiye akubita urushyi umuzungu ibishashi bimuzenga mu maso umuzungu abura hakwirwa yabonye ko ntacyo yari gukora ngo akomeze kurwana yarushwaga imbaraga cyane na Rudahigwa maze niko kubarika barinjira iki gihe ngo abari kumwe na Rudahigwa barimo n'abamurindiraga umutekano bakimara kwinjira basanze abazungu bicaye banywa inzoga banywa n'itabi bari bishimye ngo bahimbawe cyane bakimara kumubona ngo baratunguwe bibazaga umwirabura utinyutse kubavogera bamureba ariko bakabona ni umuntu udasanzwe bakabona ni n'umuntu muremure cyane yategetse ko buri wese agomba kwinjira muri Foco nta vangura ribayeho kuko ngo aya magambo yo kugiranya abirabura n'imbwa yaramubabaje cyane bituma abwira abarinzi be gukubita abazungu bashakaga kubasuzugura kuko umwe ruvuye bukuru warutangiye gukwira hose ariko abazungu bahisemo gucisha make cyane ko babonaga yuko abirabura barakaye cyane kandi batabarusha ingufu muri iyi gahunda y'ibyahishwe utigeze umenya cyangwa wamenye wenyine twababwira kandi ko nubwo umwami yatanze uburenganzira abanyarwanda ngo batinye kwinjiramo ngo ni bake cyane babyitabiriye kubera impamvu zitandukanye zirimo amikoro no kuba hari bamwe mu birabura bari bacyumva yuko kwinjiramo bidashoboka kuva ubwo umwami Rudahigwa muri Hotel Foco i Butare mu majyepfo y'u Rwanda yatangiye kujya hakirira inama z'abashefu n'abasushefu icyo gihe ariko abanyarwanda batangiye kuyijyamo ku bwinshi mu 1962 igihugu kimaze kubona ubwigenge kugeza amagingo ya imbere y'iyi Hotel Foco yari yafunzwe mu minsi ishize ngo ivugururwe ariko ntibibe hari ibyapa byanditseho amwe mu mateka yayo aho bagaragaza ko yigeze kuri icumi ry'umwami w'igihugu cy'u Bubiligi n'umugore we ubwo bari bari mu ruzinduko muri za koloni zabo u Burundi n'u Rwanda amateka akigaragara imbere y'iyi hoteli agaragaza ko yitiriwe nyirayo witwaga Foco ariko ntibagaragaza umwaka nyirizina yubatswemo nubwo bikekwa ko yubatswe hagati y'igihumbi 1930 n'igihumbi 1935 Mutara wa gatatu Rudahigwa yaciye ubuhake bw'abazungu ivangura bakoreraga abanyarwanda ritangira kugabanuka ndetse abirabura nabo batangira no kwisanzura ku bazungu kugira naho bagiye bababenguka imahaza no kuvuka abana benshi bavutse ku bazungu n'abirabura aya mateka ariko tuzanagaruka tukayafatira umwanya wayo neza tukayacukumbura neza ngo abazungu bagize aho babifata nk'ipfunwe kubyarana n'abirabura
ngo byasaga nk'ipfunga ku bazungu niko guca iteka mu gihugu cy'Ubiligi ko umuzungu wabyaye umwana wese ahandi agomba kumuzana mu gihugu cy'Ubiligi abametisi bose bari baravuse ku bazungu b'Ababiligi baracyoye bajyanwa mu gihugu cy'Ubiligi bajyanwa kurererwa mu gihugu cy'Ubiligi kandi benshi muri bo ngo byari kizira kikazirizwa kumenya ababyeyi babo aya mateka n'ubu benshi baracyanenga ku gihugu cy'Ubiligi ko kimye uburenganzira abana bavutse ku bazungu abana babavutseho nabo bashaje intimbi bashengura umutima kuko bategeze bamenyaga kuruka ababyeyi babo bagiye bababyara umutara wa gatatu Rudahigwa wagerageje kurwanya ivangura abazungu bakoreraga birabura yaje kugwa ibujumbura aratanga gusa benshi itanga rye bakomeje kuryibazaho hakaba n'abagiye barisanisha n'urupfu rwe rutasobanutse n'ubu rutaranasobanuka neza Rudahigwa wari waremye ingoma tariki ya 16 Ugushyingo 1931 asimbuye Semusinga wari umaze gucibwa n'abazungu mu gihugu akamenesherezwa imoba muri Kivu y'Amajyepfo yaguye i Bujumbura tariki 25 Nyakanga 1959 yari afite imyaka 47 y'amavuko igihugu cyacuze umuborogo kubera ko Rudahigwa bamufataga nk'umuntu w'intwari cyane utaripfana imbere y'abazungu bifuzaga kwigarurira igihugu cy'u Rwanda tugarutse ku rupfu rwa Rudahigwa yaguye i Bujumbura nyuma y'urupfu rutunguranye rwabaye ubwo yari yitabiriye inama yahuzaga Ababiligi na koloni y'u Rwanda n'u Burundi iyi nama yari yatumijwe na Musenyeri André Perraudin urupfu rwa Rudahigwa amakuru aruvugwaho ni menshi cyane hari amakuru avuga yuko yaba yaranyonzwe n'abazungu kuko yapfuye ubwo yari yagiye kureba uwari umuganga we w'umuzungu kuba urupfu rwe rufitanye isano n'urushyi yakubitiye umuzungu muri hoteli Foco ntabwo twabyemeza neza ariko umuntu ntiyabura kuvuga ko abazungu baba baramurwaye inzika bivugwa ko abazungu bifuzaga kwimakaza politiki yo guca mu bice abanyarwanda ngo babone uko babigarurira ngo babonaga Rudahigwa rero atazabemerera kwi politiki yimakazwa mu gihugu babonaga itazashinga imizi na gato bakurikira ibyo yakoreye muri hoteli Foco ngo bigiriye inama yo kwikiza Rudahigwa hakiri kare cyane kuko ngo bitari kuborohera neza ibindi bivugwa ku rupfu rwe bivugwa ko ngo yaba yarageze i Bujumbura akama gasinda akaza kwicwa n'inzoga nyinshi kuko ngo yagiraga ikibazo cy'umutwe iba ariko nibivugwa n'abazungu ngo baba bashaka kuyobya uburari no gusiribanganya ibimenyetso ku rupfu rwa Rudahigwa umwe mu bagendanaga na Rudahigwa we ngo yavuze yuko Rudahigwa icyo gihe ngo yari ameze neza ngo yari amaze iminsi akina tenisi umukino yakundaga cyane gukina bimwe yamenya kuri Mutara wa gatatu Rudahigwa wakubitiye urushyi umuzungu muri hoteli Foco bigaca ivangura abazungu bakoreraga birabura nuko yari yarashakanye na Nyiramakomari mu 1933 gusa hari byinshi byagiye bivugwa bitari byo tugira ngo tuguhishurire nabyo bimenye muri gahunda y'ibyashwe kuri uyu munsi ibivugwa yuko Rudahigwa yatandukanye na Nyiramakomari kubera kutabyara ntabwo ari byo mu byahishwe utamenye kuri Rudahigwa nubwo bivugwa ko atabyaraga ntabwo ari byo amateka avuga ko yabyaranye na Nyiramakomari umwana umwe w'umukobwa witwaga Gasibirege wapfuye akiri uruhinja Nyiramakomari ngo yanakuyemo inda za Rudahigwa nyinshi ku bw'ibyago ibi tubikesha igitabo intwari z'imbanza zubatse rugamye igitinyiro n'ikindi kitwa imizi y'u Rwanda byombi byansanze abera Jean Dodier Rudahigwa yavutse mu 1911 muri Werurwe ni mwene Yuhi Musinga na Kankazi Kambanza Ibigwi no kuba ngo Musinga yashatse abagore bagera muri 21 babyarana abana 43 kugeza ubwo aya mateka yandikwaga yavugwaga muri 2020 umwana wari usigaye numwe gusa witwa Mukabayojo Bideri Speciosa wa mu gihugu cya Kenya abandi bo barapfuye barashira uheruka wejo bundi n'uwitwa Kigeri Ndahindurwa watanze mu 2016 nuko rero Rudahigwa yabaye umwana w'imfura wa Yuhi Musinga muri Werurwe 1911 nibwo yavutse avuka ku mugore wa mbere wa Yuhi Musinga witwaga Kankazi Kambanza Bigwi mu bagore 21 yashatse ubu ni wari umugore w'inkundwakazi ni wa mwana umwe w'ikinege Kankazi yabyaye niwe mfura ni nawe mucura ntabandi bana yigeze abyara Rudahigwa yabanje gukorana n'abakuru ni b'Ababiligi bamushyira mu ishuri ariga ndetse mbere y'uko aba umwami
yabanje kuba n'umutware mu ndizi. Mbere yuko bambura ise ingoma, bafashe uwitwa Kayonde bati ese Kayonde ko tureba ujijutse. Kayonde yari muramu wa Rwabugiri na ko wa Yuhi Musinga, kuko yari Kayonde Kambanzi Bigwi, uko ngo yari musaza wa Kankazi. Kandi ati ntabwo bishoboka, ntabwo ingoma ari yabega. Twebwe umurage wacu ni wo kurinda ingoma, kurinda igihugu, tukagirasanira, tukaba abaranga bacyo, tukaba n'ingoma z'igihugu. Ariko nta mwega wigeze yicara ku ngoma y'u Rwanda. Niko kureba rero bati ubwo imihango yanyu ubwira ari uko imeze, reka dufate Rudahigwa ari we baha ingoma. Rudahigwa bamuhaye ingoma akiri mutoya, kuko ubwo yari afite imyaka 20 yonyine gusa, bahagarara gutyo. Rudahigwa yamaze imyaka isaga 12 yarananiranywe n'abakoloni mu bijyanye no kubatizwa. Ariko igihe kiza kugera aravuga ati kugira ngo abantu nzabashobore nuko ngomba kubatizwa, ndetse nkajyana nabo mu mujyi umwe n'uwo. Mu gihe 1943 nibwo Rudahigwa yabatizwe, yitwa Charles Léo Pierre, naho nyina Kankazi yitwa Radegonda Gicanda, yitwa Rosalie. Kwitwa amazina atatu y'uruhuri nta kindi cyatumaga yitwa gutyo, yagira ngo anezeze abakoloni b'Ababiligi. Radegonda kugira ngo umwami kazi na kumugabe kazi nyina wa Rudahigwa Kankazi yitwe Radegonda, yashakaga kwitiranwa n'umugabe kazi w'Ububiligi witwaga Radegonda, kugira ngo nabo bavuge bati umwami w'u Rwanda yemeranyije n'abakoloni. Nuko iba batisimu ikomeye cyane, kuko bayise ngo ni batisimu y'abami, kuko harimo Rudahigwa, ibamo Gicanda, ndetse na nyina Kankazi. Rudahigwa atangira inkundura ikomeye cyane n'Ababiligi, ariko ikibazo yahuye nacyo gikomeye nuko muri ibyo bihe Ababiligi barimo kurwana inkundura, bashaka yuko kuba intizanyo. U Rwanda barubahaye nk'intizanyo, kuko bakimara kubambura kurwambura Abadage, umuryango w'abibumbye warumaje gushingwa, bashyiraho iteka rivuga yuko baruhawe nk'intizanyo bashatse bazarubambura. Noneho rero Ababiligi baratangira kubwira Rudahigwa rero batigerageza noneho uca iteka rihamya yuko uruduhaye burundu tutari rucyari intizanyo. Nuko Rudahigwa aravuga ati rero reka ntegure umunsi mukuru wo kugira ngo ibyo birori bibe, hanyuma ndubagabire burundu. Mu gihe 1947 nibwo iminsi mikuru yateguwe itegurwa iminsi ibiri, hari mu kwezi k'Ukwakira kuri 26 ndetse kugera kuri 28. Maze Rudahigwa ingoma ziranihira zirasuka, intore zirabyina, bategeza yuko avuga ijambo riheruka rivuga yuko yeguriye u Rwanda Ababiligi. Mu gusoza imvugo ye mu ijambo yavuze, yagize ati njyewe neguriye uru Rwanda Kristo umwami waremye ijuru n'isi. Ababiligi bahise bifata ku munwa, nuko barumirwa bati twari tuzi ko ruduhaye, none ngo ruhaye Kristo umwami waremye ijuru n'isi. Kubera ubwo nibwo Abadage na ko Ababiligi batangiye kwanga Rudahigwa mu buryo bweruye, batangira kugundagurana nawe. Nawe ntiyabarebera izuba, aribwo mu 1949 yakuyeho ikiboko cyo gukubita abaturage n'imirimo y'agahato y'uburetwa. Mu 1953 aciteka rikuraho ubuhake, noneho atangira no kwiga uburyo yajya kuganira n'ibihugu by'ibihangange, kuko yabonaga Ababiligi ari feke, nta kintu bazagezaho Abanyarwanda. Aravuga ati reka ndebe uburyo nakwishakira pasiporo njye kuganira n'Abanyamerika, buriya wenda badufasha tukagira ubuhangange. Mu kwaka pasiporo yo kujyayo yagombaga kuyisaba muri minisiteri ishinzwe koloni z'Ababiligi. Bamaze amezi asaga 6 pasiporo barayimwimye. Aho amaje kuyibonera aragenda ajya Burundi, ahari umudogiteri we wamuvuraga, nuko ngo basangara arwaye. Muri uko kurwara ariko amateka agaragaza yuko bamuteye urushinge rw'ingusho, nuko umwami aratanga. Kwa 25 za Nyakanga 1959 nibwo Rudahigwa yatanze atangira Ubujumbura, nuko umugogo we wugarurira u Rwanda
ubushyingura imwe Imana Mushirarungu wo ni mu karere ka Nyanza mu murenge wa Busasamana. Ababiligi batangiye kubyina barishima bati ubwami bw'i Rwanda burahangutse, tugiye kugira ijambo dushyireho abayobozi abategetsi twifuza. Ariko burya ngo ak'i Rwanda ntikiburira, mu gihe bari barimo kuvuga ijambo rya nyuma ryo gusezeraho Mwami Rudahigwa, abandi barahagurutse bati nta mwami usi, nta mwami ushyingurwa, nta mwami utabarizwa hatari mikundi. Ubwo nibwo bahamagaye murumuna we Kigeli Ndahindurwa avutse mu 1936 avukira mu buhungiro aho se yarari muri Kongo anigayo ibijyanye n'imashini, bamuzanye rwihishwa ni mwene Mukashema Kagakuba na Yuhi Musinga. Nuko amuzana rwihishwa, barangije baramwimika yimikirwa aho ngaho, ahabwa izina ry'ubwami rya Kigeli wa gatanu Ndahindurwa n'izina ry'ibigwi n'ibirindiro ry'Indahanguka. Kigeli Ndahindurwa atangira uwo mujyo atangirana n'imvuru zikomeye cyane, kuko Ababiligi baremaje kubona yuko ingoma y'ubwami bw'u Rwanda kwihangura bitoroshye. Nibwo bafashe abahezanguni b'Abahutu batangira kubatoza ibyo kwigobotora no guhirika ingoma ya cyami. Mu 1936 mu kwezi kwa gatandatu kuri 30 Ndahindurwa yagiye muri Kongo, aragenda agiye mu bwigenge bwa Kongo kuko bari bamaje kububona. Nuko atangarizwa yuko atagwe kugaruka mu Rwanda, nagaruka bazamwica. Nuko yihamira yo gutyo, ibyo kugaruka i Rwanda birabura. Ari nabwo mu kwezi kwa cumi bahise bashyiraho Repubulika y'agateganyo, perezida wa mbere aba Mbonyi Umutwa. Mu kwa 11 nako ku itariki ya 28 z'ukwezi kwa 10 1961 nibwo badekaraye ku mugaragaro batangaza itangura rigira riti ubwami barahashyiritswe, habaye ihinduramatwara, u Rwanda ruhawe Repubulika. Ngayo nguko rero ngayo amateka ashaririye y'umwami Yuhi Musinga rugwiza kurinda n'abahungu be Kigeli wa gatanu Ndahindurwa ndetse na Mutara wa gatatu Charles Léopierre Rudahigwa. Ndahindurwa we nawe yari yarabatijwe yitwa Jean Baptiste, yatanze ejo bundi mu 2016 atanga ari umwami wa nyuma y'u Rwanda ndunduro y'ingoma y'abahindiro. Izina ry'ubutwari ry'umwami wa nyuma mu bami 28 b'u Rwanda ari we Kigeli wa gatanu Ndahindurwa. Izina ry'ubutwari rwe rigiye ni Indahanguka. Mu kwimika cyangwa mu rwimo mu kwimika Kigeli wa gatanu Ndahindurwa. Indahanguka. Ntadukoryo twabayemo aha imwima na Musharungu. Wewe udukoryo twarabaye nadusobanuye kuko hasomwa misa yo gusezeraho Rudahigwa. Hakorwa umuhango, babanje gusoma misa. Abazungu babaje kuyisoma barigendera. Boherezayo uriya Musenyeri bigira umwami ngo rujya kwiri kumva ku musezero w'umwami ngo bari bujye kumushyingura kumutabariza, kuko umwami aratabarizwa ntabwo ashyingurwa. Noneho rero Ababiligi basaga nkaho bavuga bati ikintu twashakaga twakigezeho, niyo mpamvu babihunze batuma banyira mupfu ni mujye gushyingura umupfu wanyu, twebwe ibyacu twabirangije. Aho niho rero Abanyarwanda na Ndahindurwa yari yaje aje gushyingura mukuru kumutabariza. Barangije kwirimbi kumva ku musezero w'umwami bati kirazira, nta mwami utabarizwa ngo ashyirweho itaka undi atarimikwa. Nibwo bahise batangaza bati Kigeli Ndahindurwa mwene Yuhi Musinga umuhindiro azunguye mukuru we ku ngoma y'u Rwanda. Aho rero niho hatangiye imivurungano. Ababiligi noneho barangajwe imbere n'umupadiri witwaga Perodi, yatangiye gushaka noneho politike y'uburyo bashyigikira Abahutu barimo bakayibanda kugira ngo barusheho no kurimburana ubwami ku mugaragaro, kuko kurimbura umwami byari binaniranye. Perodi yari umusuwi numusuwisi watwaraga intebe y'i Kabgayi mu bakatolika muri diyosezi ya Kabgayi. Nubanwe nawe Rudahigwa aramubonye? Ndamuzi. Ese abantu bazi Rudahigwa mu muziki? Abantu mwabonye Rudahigwa
mu muziki utuntu twihariye mwaba mu muziho tumuzi tumuzishema yakijije n'abantu muri ruzaga yuruha abaresengi yagere impongo akajya kumayaga akarasengera gera agapakira imodoka Oye ino ino higeze guteringwe aho nabonye rudahigwa neza ye ingwe yaraje bayitaga ngo ni kirura yaraje ingwe iraza yicihene hakurya hangaha hano hafishori ye noneho rudahigwa baragenda baramuhuruza azana n'umuzungu ahubwo yazanye n'umuzungu yee yazanye n'umuzungu icyo gihe nange nagiyeyo noneho barahurura barahurura baza kureba iyo ngwe ngwe yarajya mu rugenge hariya kwa batarasisi abashumba barayirukanka nigenda umucyamu wa kinene igeze hakurya bahamagaye abahigi bo kwa butera hagenda abahigi bo kwa butera ingwe irabirukana bahamagara bo kwa nkuranga ingwe irabirukana bigera ku mwami Rudahigwa Rudahigwa afata abazungu babiri abarose mu modoka we yarafite imodoka yaritwaga Isasu. Yarafite imodoka yitwa Isasu. Nimbundu. Baramanutse n'abazungu bagihageze. Bababwiye ngo muhagare ku musozi. Muyicunga aho ijya turaje. Ubwo barahageze bati ni hariya muri kiriya gihuru ni mwi. Barabanza abasirikare bo bariya b'abazungu bo barabanza bohereza isasu muri kiriya gihuru. Ihubutsemo birukira rimwe. Rudahigwa bari banateze ubwo Rudahigwa aragaruka tuwe mugumaho yohereza umugabo nk'uyu ati genda utunga urutoki umugabo ati nyagasani ntushaka kunyiyica kukambura buturo hano kashoye nawe umwana ndagira ati yewe ndati ntushaka kunyiyicirege ntaho njye ubwo afata undi imbunda yirambika ku rutugu agenda gutu amuri imbere Rudahigwa ari inyuma agenda gutya wa mugabo yibwira ngo yikorangirize yibwire ngo payo uyituka agenda cyagenda kingo yahubutsemo ari nkaho ihubuka nkaho ari kuti by'umutwe abazungu bahita bamutse abazungu barasiye kure nk'uko barasira ruguriri we yarayegereye neza ihubuka yo yayitondeye imurasira ku rutugu uwo muntu imbundi iri ku rutugu yikubise hafi bamuterurana na yango yazanza mutsemi ahubwo haje umugabo umugabo witwa Majangwe arayikubita yagaye anivuga ngo yagarukiye Rudahigwa arayikubita Rudahigwa amaze kuyica Rudahigwa ati winyica uruhu ati hafe winyica uruhu ati winyica uruhu gusa ariko yagiraga n'intege niwo ngo ubihaga ni uko yihushikaga ari kuyifata pe yari kuyifata imodoka yayobaga umuhanda gutya ntahamagara abantu akayiterura akayigana ariko yayifata agahita akomeye bakarwana nibyo cyane yari afite intege kandi yari ikoraga akava i Nyanza nta muntu umuri inyuma akazunguruka ahategeka nta muntu umugenda ibyo kwicana ntibyabagaho mu bijyanye se n'ubutore no gutebya no kuganira nta kintu mu muziho nabona ababaga bari mu rukari ruguru twabana ntituriye ariko naramubonaga yari afite amenyo y'inyinya naramubonaga namubonye bataha iteme ryo muri Gisharara hano icyegeye ari muri ako kamodoka nanjye naramubonaga naramubonaga rwose kandi baze 74 mfite urumva ko harimo ibyo nzi mu biki ahubwo se hano hantu bita kubigega hano Nyanza abavuga ngo ni ibigega bya Rudahigwa byo hari cyo mubiziho birahari bahunikagamo ibyo rero abantu bari imbere barateraga n'uri hari bwakirika n'ubakikije ibigega tujye duhunika abantu bagiye basonda n'uwo bibagoboka abyo bakisha ngo byo kugira ngo ajye kuroka mu nzira yatuye hari abo muzi bagiye se bagakuramo imyaka
Ndo nejo bundi nejo bundi barabiduhaye wabitekaga imyaka imisi ukabibita ubikiraga mu kimuga ukagenda ugashiraho ugizuga ushiraho amase hejo ukabishiraho ariko bagashiraho agapapuro kare kare kugaragaza ko kare izina ryawe aho uzashakira uzashiraho ugiye mu kimuga ugiye no gutoroka ibishimbo byawe ariko nakongeraho naki agashyira muri ibindi nyine bikaba mu bitinge byari nk'abanki noneho byari nk'abanki yaraza bakadukoranya abaturage mwese mujye muri cya gishanga muhinga ibijumba gusa mukabihinga ariko wasonze ukajya mugakubitwa iboko munane mukabihinga mwarangiza bikabaho bikera ugize ngo agiye ni nkuko kw'ibigori ugiyemo baragukubita sibyo noneho bakakureka akazapimanya ubwe akaza ati mufate hano muhinga indi migende ibiri mwayuzuza ati mucino migozi mwarangiza ati mugende murya ibi mugende murya ibyo mwahize ntibabikwamburaga ariko bashanga ubirye byeze bashanga ubirye byeze bashyiragaho n'ubirinda n'ubirinda aribo babyirindira nabyirutse ibyo mbizi ibyo data yanshyiraga ku bitugu akanjyana ahantu kujya guhinga soya mu miringoti nka ku ngufu bagukubita kandi byakwera bakaba ubirya ntabwo babikwambura ni nk'inama babaga bakugira nk'uko bavuga ngo inzara bangaga inzara kandi agashaka ngo undi mwami uturutse ahandi umugendereye azamwereke ko igihugu cye gikize nk'uko kwino mbese iyo ibigori bigiye kwera ubona abayobozi bataza nka kanimba yari intebe y'ibisonga yabaga yari yaratuye ekira mu marangara ariko akaza gusura nko kwa nkuranga cyangwa kwa butere aje kureba aho yahingishije umukiru afite kanimba ni muntu kize nawe yari umutware yari intebe y'ibisonga yari shefu.